n'ubuhanuzi bwihutirwa mbisubiyemo kuri iyi ngoma y'umwami Dawidi ugiye kwima ingoma i Burundi. U Rwanda n'u Burundi imipaka izafunguka babishuti biriya byapa bibi by'ibiti bibi by'ibyuma biriya birangantego biba ngo yuweri komu ahandi yuweri kamu biriya byose bazabiranduza hasigara urukundo rw'abana b'Imana bari kumwe bagendana amanywa na nijoro. Dore ibintu bizahinduka kuri iyi ngoma nshya Dawidi agiye gutwara i Burundi, nibyo tugiye kureba muri iki kiganiro. Ibintu bizahinduka. Buno hariho Neva Evariste Ndayishimiye General Major, hari ibintu yubatse n'abamubanjirije bose hari ibyo bubatse. Noneho rero iyi ngoma Imana igiye kwimika, dore ibintu ntakorwaho n'ibindi biri nkorweho nibi muri iki kiganiro. U Rwanda n'u Burundi bizaba inshuti, imipaka izafunguka, abaperezida bakundane, bene gihugu bakundane kugeza ubwo. Ibyo nubwo Bibiliya itubuza kurahira, ariko ibyo nabirahirira. Tuzabaho nta mupaka uri hagati y'ikindi gihugu, ibindi bihugu byose bizatwigiraho. Bazaba inshuti, bahahirane, bashyingirane, umuntu ave i Kigali ajya i Bujumbura nta mupaka asanzemo, biriya byapa bazabirandura. Ubutumwa bwihutirwa ku gihugu cy'u Burundi, ngarutse ku butumwa bagagakura ndetse n'andi magambo meza nakitiganuke ijuru ryabateguriye ryabateganyirije. Muri iki kiganiro cyangwa se muri uyu mwanya tugiye kuvuga ku bintu bizahinduka ku ngoma ya Dawidi. Tugiye kuvuga ibintu bigomba guhinduka Dawidi amaze kwima ingoma n'ibitazahinduka azakomerezaho. Hari ibintu CNDD-FDD yubatse Dawidi azasenya, ariko hari n'ibintu Dawidi atazigera asenya, nibyo tugarutseho rero. Hari ibintu by'u Burundi cyangwa se u Burundi bwaranyazwe, hari ibintu bizagaruka, ariko hari n'ibitazagaruka. Akarorero, hari intara ya Uvira. Iyi ntara ya Uvira numvise umuntu umwe anabivugaho, we nubwo atabivuze mu buhanga. Iyi ntara ya Uvira, iyi ntara izagaruka ku Burundi. Ayo makuru ugenda yasanganwe ndayafite, nubwo nyatangaje uyu munsi uhereye 2013 ubwo najyaga kuvuga ubutumwa mu gihugu cy'u Burundi nkakorera igihe kitari gito. Aya makuru nari nyafite, iriya ntara izagaruka. Harimo n'abarundi batabizi ko intara ya Uvira ari intara yambuwe, yakuwe ku Burundi, kandi intara ya Uvira ibamo inzahabu nyinshi. Ngira ngo buno Uvira cyaba ari n'igice kirimo ingwano hagati ya Kongo na n'ingabo z'u Burundi, niba ntibeshya, ariko byo simbimenya neza. Ariko ngira ngo iyi ntara, niba warasenze, niba wareretswe, niba uhishurirwa, iyi ntara izagaruka ku Burundi. Intara ntaramenya neza, ariko nabwo iyo usengera igihugu hari Imana iguha amakuru. Kandi nababwiye yuko kuva mu mwaka w'ibihumbi 2013 ugene nibwo marayika yampaga amadarapo menshi ku meza, arambwira ngo tugiranye amasezerano, uzajya usengera ibihugu n'abaperezida, kandi ngo uhaye umugisha w'abakomeye n'ibikomeye, ujye usenga n'ubutumwa buvuge nzabana nawe. Donc nibwo rero n'iki gihugu cyazaga, ariko mbonamo iyi ntara izagaruka. Iyo ntaramenya niriya ntara ya Kigoma iri kuri Tanzania, ngira ngo iyi ntara niyo ntaragirira amakuru. Ariko hari n'igihe nanone mwumva nyene cyubahiro Sebarundi Evariste Ndayishimiye akunda kuvuga ngo Jardin d'Eden, ngo Burundi ngo bufite ngo ibimenyetso bigaragara muri Yerusalemu, ngo mbese agasa n'ugaragaza ko Israeli Uburundi ari Israeli. Noneho abantu bagahita babyunyura ngo ni komedi yibereyemo. Ngira ngo rero zira ntabwo ari komedi, niba utanabizi, niba utanabyemera, yenda urantera amabuye, ubu uri buvuga uti wakabaye uvuga u Rwanda ko ari rwo Israeli. Oya, twebwe twumvira umwuka kuruta uko twakumvira inyungu z'umubiri. U Burundi
rwose n'u Rwanda cyangwa se ibi bihugu bya Afurika harimo ibimenyetso byinshi bigaragaza ko hari ibimenyetso by'umwami wacu Yesu Kristo na Bibiliya ivuga. Kandi mu Itanguriro 2:11 niho ushobora kubona iyi ntara ya Uvira, nubwo Bibiliya yo ibivuga ukunda, ariko ngira ngo niho cyo cyanditswe cyangwa icyagezwe kiri. Nagira ngo nkumenyeshe rero ko iyi ntara isaha ku isaha ku ngoma y'uyu mwami Dawidi Burundi, yego twebwe tubyita umwami, azaba ari perezida. Harimo n'ababimbajije, azatorwa nk'abandi ba perezida bose, ntabwo azaza ngo mumwubakire inzu y'ibyatsi nka biriya bya kera, nta nubwo azaza ngo yime ingoma mujye mumutwara mu ngobyi kumwe kera abami babahekaga. Azima ingoma ari Dawidi mu buryo bw'umwuka, ariko mu buzima rusange ya generali ni perezida, kuko buno niho isi igeze, ni perezida. Azagendera mu modoka, mu ndege. Cyakora kimwe cyo azagira n'ibiro mu ntara zose, azaba hafite ibiro. Ngira ngo n'uyu munsi birakorwa, buri ntara perezida hagira ibiro, ariko by'umwihariko buri ntara azaba hafite ibiro bikora. Ataka mwana wa mama, ngira ngo bizaba ari byiza kandi ari umugisha. Zina ry'umukama rihabwe icyubahiro. Mu ijambo rimwe n'irindi rero, yenda se umuntu umwe n'undi udukurikiye, Yesu ashimwe, navuga iki cyangwa nagaragaza iki cyangwa nahamya iki? Kigoma niyo ntaramenya neza ko izagaruka, ariko Uvira izagaruka ku Burundi. Barundi muyitegure, izagaruka. Ziriya nzahabu nyinshi abantu batarabona n'izindi batazigera babona, byinshi bizagaragara. Mwe mwahageze, mwamaze kuba iyo ntara yagaruzwa, kandi nta maraso amenetse rwose, ntayo azameneka, ntayo nigeze mbona ameneka. Hama rero abantu bagiye batubaza mu buryo butandukanye, batubaza ibintu bitandukanye. Hano ntabwo ntumwa n'umwana w'umuntu, hano nge ntaho mpuriye no gutumwa n'impunzi. Oya, sindi intumwa y'impunzi, sindi intumwa y'u Rwanda, sindi intumwa y'u Burundi, sindi intumwa y'umuntu uwo ari we wese. Nge ndi intumwa, umutumwa wa Kristo. Ndi umwe mu batumwa Kristo yatoranyije gutuma. Harimo abantu rero babimbajije ngo ese ngo ni views ushaka, ngo ese ngo ni amafaranga ushaka. Oya, none se uko mbona ukuri kundeba ubu, iki nicyo mbaye ndurondera amahera, iki cyonyine nicyo nakora, nkaba ari cyo mvuga ku wa mbere no ku wa kabiri. Ubu se binaniwe gutuka naka cyangwa ngo ngira amatiku n'ibindi nge no mu mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ubu cano yose nasura hari umuntu utama ikiganiro ubona ntazi kuvuga. Rero ndaguhumurije, twatumwe n'Imana, ahubwo mutegereze ibyavuzwe n'Imana ko bizasohora. Ikindi nacyo nabwira udukurikiye ari mushya cyangwa asanzwe, nujya usoma titire y'ikiganiro urabyemerewe 100%, ukanumviriza ikiganiro ukakirangiza 100%, ujye wandika ubaze ikibazo cyawe. Ariko mu gihe utumvise ikiganiro ngo ukirangize, wasomye titire gusa ukabaza, buriya shobora kugusubiza ibyo ntazi, kuko nawe wabajije ibyo utazi. Mu buryo bumwe n'ubundi rero, umuntu tumubwira ngo urebe ikiganiro kandi wumve ibyo navuze, kuko umuntu abazwa ibyo yavuze. Naho kwandika na telefone iri planta ikaba yakandika, n'umukozi yabyandika, wanakibeshya indome nibisanzwe, ariko ibyo navuze byo nta kwibeshya kuba kurimo. Mubwiye rero ko Imana ariyo iduha ubu butumwa tuguha, kandi ni ubutumwa bugamije bugendereye gusengera umugabane wa Afurika, kubohora umugabane wa Afurika, no gushyira hamwe kw'Abanyafurika n'iterambere n'amasezerano ya Afurika gasohora. Yego, Yesu ashimwe cyane. Ngira ngo rero Uburundi hari ibintu ntakogwa ko, hari n'ibintu nkogwa ko. Dore ikintu nanone mu Burundi kitazigera gikorwaho, mubyumve mubyumvirize. Idarapo ry'u Burundi
ririya darapo ngira ngo mu madarapo yose menshi uzi n'andi utazi, idarapo ry'u Burundi ni idarapo ryiza ritazahinduka. Sijya urishimagije, ni umwuka waryemeye. Mu byo yami yarambwira ngo ririya darapo ntirizigera rihinduka, rizaguma kuriya. Ririya darapo ngira ngo unagerageje kurivugurura cyangwa kurikinisha wahasiga n'ubuzima, wakubitwa n'inkuba itagira amazi. Burundi nta gisirikare gihambaye cyo kuguhiga kukurondeza nka ziriya nzego za musada, ariko hari Imana mushobora byose isumba byose ishobora kukurondeza. Kuri Dawidi rero uzasimbura Evariste Ndayishimiye, niwe muntu nicyo kintu atazigera ahindura. Idarapo ry'u Burundi ntirizahinduka, mu makuru dufite ntirizahinduka. Amen. Ntabwo rizigera rihinduka. Indirimbo y'igihugu cy'u Burundi nayo ntizahinduka, ariko mu iterambere ry'u Burundi izongerwamo. Ubwo sibyo ugiye kuvuga ko wabitumwa nande ngo ugende uvuge ko indirimbo y'igihugu bazayongeramo ibitero, amagambo ya wa murwa Yerusalemu mumaze kuba muri Kanani mu masezerano. Iyi ndirimbo nkuru yubahiriza igihugu Burundi bwacu, ngira ngo iyo ndirimbo izongerwamo ibyiza igihugu kizaba kiri gushima Imana, gishima naho kivuye naho kigeze. Ariko ubu ngubu nta kintu byakorwaho na gitoya. Kandi nagira ngo ntangarize nk'abanyafurika, harimo ibintu bimwe n'ibindi ndaje dukomeze mu kiganiro. Harimo ibintu bimwe n'ibindi hano tuvuga noneho umuntu ntabyumve akabifata nk'ibisanzwe. Reka nkusobanurire cyangwa se nkumenyeshe ko buriya muri Afurika dusa n'abantu bafite uburozi utamenya ubwoko bwabwo, mudashobora no gupfa kubona kereka abafite amaso y'impwemu. Umugabane wa Afurika mukunda perezida, nanjye nkakunda perezida. Twemera abaperezida tugakunda abaperezida, uko kama kawaida birasanzwe. Dore ahubwo icyo nashakaga kuvuga ni iki: buriya abazungu bafite uburyo babayeho. Perezida w'umuzungu ushoboye arakora bene gihugu, manda ye yarangira yagaruka bagakoma amashyi bagahita bongera bakamwimika, cyangwa bakanakomeza bakamureka akakoma ayoboye ariko ashoboye. None se ubu akarorero, niba Koreya ya ruguru mu myaka imaze iri mu mbaraga, iri gupezanya na Amerika, nibura ikayigwa ntingana na Amerika, ariko ifite nka kimwe cya kabiri cy'intwaro z'abanyamerika, ikagira sitade ya mbere ku isi, ikagira igorofa ya mbere ku isi ndende itaruzura. Ubwo se urambwira ko niba hariho umuperezida ukora ibintu nk'ibyo, uwo tumurwanya? Ubwo icyo ndi kuvuga ndaje nkirase ku ntego. Niba twareba Xi Jinping w'Ubushinwa, ufashe igihugu cy'Ubushinwa agakora ipantara wambara akayiha udufuka duto, agakora n'agashakoshi kandi utwaramo amahera, ubwo uramugurira ishakoshi yo gutwaramo amafaranga utayatwara mu ipantara nka caguwa za kera waguraga ipantara ukayitwara amafaranga. Ziriya pantara zo muri caguwa zikagira n'utundi dufuka tubamo imbere ubikamo ngo batakwiba. Buno ipantaro y'Umushinwa, ndagira ngo garuke kuri perezida ugiye kwima ingoma na perezida ukwiye kuba abantu bakwiye kuba bashyigikira uwo ari we. Noneho mwereke na perezida Neva n'abandi bakwiye kuba batakwiye no kurwanira intebe y'ubuperezida. Twikomereze. Umushinwa agakora radiyo imeze nk'inzu, ejo agahindura agakora imeze nk'imodoka, ejo agahindura agakora imeze nk'ipine, ejo agahindura agakora radiyo imeze
nk'ifoni, ejo agakora imeze nk'idirishya, mbese akakujarajaza ku buryo uzicara ugasanga uryamye mu mushinwa, wiseguye umushinwa, wambaye umushinwa, urahamagaza umushinwa, ukitabwa n'umushinwa, wicaye uragenda mu muduga w'umushinwa. Ubwo se perezida nk'uwo Xi Jinping niba amaze iyi myaka Ubushinwa kabuzengurutse isi, bukohereza icyogajuru kuri Mars, bukaba bufite ijambo mu ruhando mpuzamahanga, rukaba rurusha ubucuruzi Leta Zunze Ubumwe za Amerika, cyangwa bakaba bangana, uwo muperezida ubundi agutwaye iki, cyangwa njyewe yaba ntwaye iki? Kandi ko atemewe na bose. Ubwo so umuperezida uyoboye miliyari 3 z'abaturage agashobora kuzimanajinga, ese uwo muperezida urumva yashigwaho n'umuryango w'umuntu na siyase ngo abantu bariga, ngo abantu ngo bavukanye imbuto y'amasaka, bimwe babeshyaga umuntu bakamupfumbatisha amasaka, noneho bakabwira abaturage ati nimuze mukoma amashyi, dore naka yavukanye imbuto n'umwami. Noneho rero ubwo icyo nicyo nari ngarutseho. Muri Afurika twebwe rero nubwo umuperezida yaba adashoboye, abantu bahita baba inkoma amashyi, tukamukomera amashyi ngo arashoboye, ku buryo ubona kubwira ati mwabaye nkanjye, ati ngiye mfite ibijumbu, ngiye mfite ibiraya, ngiye mfite ibiharage, ndihagije, ndi perezida, simburara simbwirirwa, n'igitoro ngenda gifite, mwebwe mwarayobye kuba mudashobora kwiteza imbere, kandi ngiye nariteje imbere. Ndi umuhinzi, ndi perezida, ndi umworozi, kandi ngiye ndi perezida. None we mwene gihugu warakenye, ukena nkande wakoze nk'uko nkora. Noneho perezida agakira n'ishyaka rye, agakira nabe, agakira n'abamuramya, ubundi abasigaye bakajya bakoma amashyi, tuvungukira tuvuye ku meza bakatugabangana. Noneho na perezida udashoboye hakabaho abantu barwana intambara ngo agumeho kandi adashoboye. Ubwo rero urumva ingoma nk'iyo cyangwa umuntu nk'uwo ntabwo akwiye kuba arwanira kuba perezida. Ariko perezida wese ushoboye ukora ibikorwa bigaragara byagutse, ku buryo mu myaka 10, reba nka kapiteni Ibrahim Traoré urwego agejejeho Burkina Faso mu myaka ingahe amaze ateye kudeta, kandi ni umusore, ibyo mwirata, si generali, si majoro, ni kapiteni, ipeti riciriritse, ariko akaba ari perezida umaze kwandika amateka mu ruhando mpuzamahanga no mu isi, ndetse n'abanyaburayi niwe bari guhiga ngo bice kuruta abandi baperezida bose bateye kudeta ku mugabane wa Afurika n'abanyamerika. Uyu munsi wa none rero niba perezida afite ibikorwa byagutse bigaragara, nk'ubu niba no mu Rwanda abantu bari barwaye imvunja bagenda n'ibirenge, mu Rwanda ngira ngo umuntu yagenda n'ibirenge abishaka. Abantu babaga mu nzu za nyakatsi, ubu ngira ngo mu Rwanda inzu ya nyakatsi byaba ari sakirererwa, yenda iz'amategura nizo zihasigaye ariko nazo zitari nyinshi. Mu by'ukuri urabona ko imyaka 30 ntidukize cyane, ariko aho tuvuye n'aho tugeze, navuga ngo Imana iha umugisha nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame. Ariko wowe ushaka no kutabibona, kuko amaso y'umuntu abona ibyo agomba. Kuko nabo ngewe navuga nka perezida udashoboye kandi agashaka kuguma ku butegetsi, wowe ushaka no kuba uri kubibona ko ashoboye. Ubwo umuntu uko abibona niko anabyumva, ni nako abisoma, kandi umuntu wese n'uburenganzira bwiwe. Niba rero uyu munsi wa none twaragiraga indege z'inkodeshanyo n'intirano, u Rwanda nta ajase rugira rw'indege, hakaba hari ajase mu myaka 30 y'indege, ushobora kujya aho ukeneye hose ugatega indege y'inyarwanda, ushobora kujya aho ukeneye hose mu mujyi wa Kigali ukabona imodoka zijyanye n'icyerekezo zirimo kamera, ushobora kwishyura ukoresheje ikarita, ushobora kwishyura ukoresheje amafaranga, kandi u Rwanda rukaba rurara rucaniye amanywa na nijoro, ahataragera amashanyarazi hakaba ariho hakeya kuruta aho yageze. Ntabwo mu Rwanda dufite ibibazo, dufite ubukene, dufite ibintu byinshi cyane bitarakemuka,
ariko ubwo urumva imyaka 30 perezida amaze ayoboye, aho harimo ishimwe, harimo icyumvikana ko uyu muperezida ashoboye. Umuntu yiyuburura agafatamo indi 30, ubwo urumva ko umunyarwanda wese yaba afite amashanyarazi, atuye ku muhanda, umwana w'umunyarwanda azi gusoma no kwandika. Birababaje rero ko buno yenda se hajemo ibyo bibazo n'ibindi umuntu wese avuga n'ibyo, no muri comment ushobora kuza kuntera amabuye, ariko n'urugero ntanze. Niba hari perezida rero ushoboye kurindira igihugu umutekano, imbunda ntizirare zivuga ku manywa cyangwa nijoro, n'impunzi hahungiye ikaryama igasinzira kandi igakanguka. Ubwo ibyari bisigaye ni ibiganirwa, ni ibyumvikanwa, ni ibinozwa, noneho bikiyongera kuri bya bindi byiza. Nigarukire rero ku bizasenyuka n'ibizakurwaho n'ibitarakuweho bizakurwaho. Narindi kukubwira rero uyu mwami Dawidi ku ngoma ye ugiye kuzima ingoma hano i Burundi, igihugu kizaba gikuweho umuvumo umaze imyaka n'imyaka mu gihugu cy'u Burundi. Igihugu burakigira umuvumo, hari umuvumo w'igihugu, hakaba umuvumo ku muntu, hakaba umuvumo ku buyobozi naka, hakaba umuvumo ku ishengero naka, ariko igihugu nacyo ubwacyo kigira umuvumo, ku buryo usanga idarapo ryacyo ritamenyekana mu ruhando mpuzamahanga. Ariyo mpamvu mbabwira ngo dusengere ibihugu byacu, ku buryo usanga perezida w'icyo gihugu nta gikundira azigera agira, atazaba icabwenge mu ruhando mpuzamahanga ngo apafominge, abyigane guhovera nk'umwami mu nzuki naka ngo ahove abone uko atera amagi menshi. Donc ngira ngo igihugu kigira umuvumo, kandi muri Afurika mwamenyereye nabi, ari nabyo Imana ije gukuraho, kugeza ubwo mwishimira ko perezida avaho habayeho kudeta mukamena amaraso. Kiriya kintu ni umuvumo. Nimubona mwishe umwami, kiriya ni icyaha Imana ihita yandika ku gihugu. Niba bene gihugu bishe perezida, ni umuvumo. Abene gihugu bakarambura ikiganza bakica perezida cyangwa bakica umwami, nivugira umwami ntagira ibyo sitaraho, ni umuvumo. Wongereho umuvumo. Niba kudeta ibaye, indi kudeta ikaba, ibyo nabyo ni umuvumo uba uri ku gihugu. Ibihugu byateye imbere by'abazungu n'abasa n'abazungu atari abazungu, hayobora ubushobozi n'ubwenge, ndetse umuntu udashoboye avaho na manda yiwe itararangira. Twebwe rero ushoboye n'udashoboye muri Afurika, hari igihe aguma ku butegetsi akaguma ayoboye kandi atanashoboye. Ubwo niko igihugu kiri kudindira, kiri kuzenguruka mu bibazo, mu kaga, mu mage, kandi mu by'ukuri harimo icabwenge, harimo abantu bakabaye bakora mu gihe cy'imyaka nka 20, igihugu kikaba kidafite ababurara cyangwa ababwirirwa. Yesu Kristo nashimwe cyane. Haleluya. Ngira ngo rero mu ijambo rimwe n'irindi twifuzaga ko ishobora byose kandi isumba byose, iri hejuru y'ikintu cyose, nk'igiti cy'inganzamarumbu ikabisamba itarumba, mu gihugu cy'u Burundi mugiye kuzabona impinduka, mugiye kuzabona impinduka. Koko uhoraho umwami agiye kubimikira Dawidi, kandi uyu Dawidi niwe uzagira ibyo akuraho. Ariko akarorero nko mu Burundi indirimbo z'imigambwe n'amashyaka bizavaho, kandi umuvumo uzava mu gihugu rwose. Ku uyu muperezida umuvumo wose uzavaho. Aba bami bose mwagiye mwica, bandi bo batera amakudeta, uyu muvumo uzavaho, uzavaho 100%. Uyu muvumo uzavaho, igihugu gitangire bundi bushya. Ariko nta nubwo nanone muzongera kuba mu mashyaka, muzongera kuba muri mitingi ngo ubungubu ngo hazatwara abahutu, ngo ejo ngo abatutsi bacengere bashaka uko babakuraho, nihatwara abatutsi abahutu bacengere bashaka uko babakuraho. Oya, ibyo bintu bisa n'ibyarangiye, bisa n'ibyarangiye.
bisa n'ibyarangiye, ahubwo ikintu gisigaye nuko buno hagiye kuyobora ushoboye, ubizi, abihawe n'Imana, akageza muri Kanani abene gihugu hahandi Imana yabasezeraniye bagomba kugera. Haleluya. Niyo mpamvu rero ubu dukurikiye Uburundi bushya, mu barundi bashya, mu mitima mishya, mu mikorere mishya, mu isi nshya, ariko nagira ngo nkubwire ko hagiye kubaho shanjema rwose, uko niko kuri. Haleluya, haleluya. Ubwo rero niba warigeze usenga, ariya mabuye yose azavaho y'abadede. Hari amabuye bagiye bashinga imihanda yose, hari inkona zorowe, izo zo rwose zizagurutswa izindi zicwe. Ariya mazu azahinduka ibindi bintu naka, hajyemo ibikorwa by'igihugu naka. Aya mazu nyine mwubaka mukavuga ngo ni ingoro y'umugambwe CNDD-FDD. Ingoro ubwo ni nk'urusengero rwa CNDD-FDD. Mu by'ukuri rero ibyo nabyo bizasenyuka. Ziriya ndirimbo z'amashyaka, indirimbo z'imigambwe, izo zizakurwaho, hajyeho ubumwe ubumwe bw'abene gihugu cyiza n'abarundi beza, n'umugisha mu busangire ku manywa, ukuri kwamye nyine, kandi bwose byose bizasohora. Buriya nuko mutabizi rero, muri Afurika ningutondekera ibihugu bifite umugisha, yenda azagenda mbigarukaho muri detaye, kuko twe tugira umwanya n'akanya no kugirirwa ubwo buntu n'Imana. Kongo niyo ifite umugisha kuruta ibindi bihugu byose kuri uyu mugabane. Ariko Kongo ifite abadayimoni n'akadayimoni, ifite shitani na shitaniya. Sinzi ko Kongo izinjira mu mugisha wayo, kuko Imana ishobora byose, ariko ubu tuvugana agenda avuga ibyo mbonesha amaso y'umwuka. Kongo kugira ngo ihumeke, kereka ufashe Pentekote yo muri 1999 kugeza mu 2011 y'i Burundi, Association de Sepebu, ugafata Eglise Pentecote of Rwanda ADPR yo kuva muri 1999 cyangwa 8 ukaza ukagera mu 2013. Noneho abo Pentecote ari abi Burundi ari nabo mu Rwanda bose ukabajyana muri Kongo, ukaba ari bo uha igihugu n'uburenganzira. Ariko ubwo ibi aba restoration y'Imana, bakaba ari bo barwana n'abari abadayimoni bose, bagahunga bakava mu gihugu bagasubira ikuzimu, abandi bagatatana mu nyanja. Niho Kongo yabona agahenge n'umugisha. Ubu tuvugana rero Kongo ntabwo nicyo gihugu nabashaga kukubwira gifite umugisha. Ikindi gihugu gifite undi mugisha muri nimero D n'u Burundi. Ikindi gihugu ni Burkina Faso, ni Buganda. Noneho ariko ntabwo yenda mbaye nkuvuga ibyo, ntabwo ari cyo kiganiro najemo. Hari n'ibindi bihugu bifite n'umugisha no kuruta n'ibyo, yenda Imana niyo ibimenya, kuko itwereka agace kamwe kandi ikaba ari yikabitse original, itari fotokopi bifitwe nayo. Ariko mu bizahinduka, ibi bintu by'impimba nabyo bizahinduka. Nta mpimba buriya mufite, nta nizo muzagira, nta n'abantu muzagira. Mu busanzwe uretse Satani wazanye politike, nuza no kureba ibyaha byinshi by'abantu bari mu mpimba, n'abazira imvu zijyanye n'ibya politike. Naho abasuma, bantu bazira ibyaha bisanzwe, ni bake cyane. Abo rero no kuri iyi ngoma ntabwo uzabona. Impimba rero zizakurwaho, zasigara impimba mbagwa zibamo babana b'ibirara, nabo bari bwihane 1D bagasubizwa mu ruhongori rw'abana b'Imana. Yesu Kristo nashimwe cyane.
ngira ngo rero mu ijambo rimwe n'irindi munyemerere twinjire no mu munota wo guhezagira, ariko hari ibintu bizahinduka n'ibitazahinduka. Nk'ubu murwa mukuru wa politike ni Gitega, umurwa mukuru wa politike uzaba n'ubundi uri Bujumbura. Habaho umurwa mukuru w'ubutunzi n'umurwa mukuru wa politike, biriya byose bizagaruka i Bujumbura, biba ariho bikorera, biba ariho bitura, biba ariho birara, biba ariho mbese haba byose. Buriya rero ibindi bintu bishobora kuzahinduka, n'ururimi mwiga mu ishuri buno cyane mwiga français, Kirundi ugasanga ni gike cyane, ariko Ikirundi kizatezwa imbere, ahubwo indimi z'abanyamahanga zizatituka. Kandi nagira ngo nkubwire, niba ugiriwe ubuntu bwo kugera kuri uyu munota, turebe imbere dutegereze igitondo, twiringire Imana yacu niyizakora imirimo izirukana Satani, izategeka isi yose, tuzanesha nidusaba kuko Imana igitwumvira. Shalom shalom nshuti bavandimwe, ku Mbabazi TV gatatu turabahaye ikaze, aho bukeye Yambu, aho bwije Yambu, turabagumbiriye mu izina ry'Umunyanazareti. Ngarutse ku butumwa Yesu Kristo nashimwe. Reka twinjire mu munota wo guhezagira. Ubwo Umwami Yesu ankunda ndamahoro, kubw'imbabazi ze nyinshi ndamahoro, niragije Imana Data nguma mu Yesu Kristo, nejejwe n'umwuka we ndamahoro. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu Kristo nashimwe cyane. Wowe udukurikiye tuguhaye ikaze. Uyu ni umunota wo guhezagira cyangwa se gusabira umugisha umuntu wese ugendana natwe, ubana natwe. Ijambo rirambwira ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utanyeganyezwa, nkuko imisozi igose Yerusalemu, niko Uwiteka agota abantu be, ngo uhereye none ukageza iteka ryose. Mu izina ry'iyaduhamagaye ikadutoranya ikatwimikisha amavuta. Wasanga ugoswe n'ubukene, uyu musozi nusenyuke, kandi ubwo bukene bukakubuza kubona ukuntu Imana ikugose. Wasanga ugoswe n'amadeni, wasanga ugoswe n'ubugumba, wasanga ugoswe no kugumirwa, wasanga ugoswe. Ntabwo nzi aho umwanzi yakugoteye. Ijambo kugota, inzoka niyo igenda ikazenguruka, ikongera ikagaruka ikazenguruka, kandi inzoka ishushanya shitani. Wasanga nawe mu ijambo rimwe n'irindi hari ikiganza, hari ukuboko kukugose kw'abadayimoni. Mu izina rya Yesu Kristo wabambwe rimwe, ndatangaje uwo mudayimoni atsindwe, iyo Satani itsindwe, uko kuzimu gutsindwe, iyo sekibi itsindwe, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Kristo ubohora, Kristo utabara, Kristo uzura, Kristo ukiza. Uko imisozi igose Yerusalemu niko Uwiteka agota abantu be. Hari igihe hari ibituma Uwiteka utari kumubona ko akugose. Imana ntigota bari kurira, Imana ntigota bari mu burwayi, Imana ntigosa abapfuye, Imana igota abazima kandi ikabahesha ubuzima. Mu izina rya Yesu Kristo, uko Uwiteka agosa abantu be, Imana irakugose, Imana irakurinze. Mu izina rya Yesu, subiza umutima mu gitereko, subiza umutima wawe mu gitereko, kuko Yerusalemu, uri umurwa w'Imana, uri umurwa wera, uri umurwa w'izahabu, uri umurwa. Haleluya,
hagaciro ibiganza byakubumbye, hagaciro ibiganza byakuremye, hagaciro amaboko yagukoze mu izina rya Yesu. Uru rusengero rw'Imana mu izina rya Yesu, uri umurimo w'intoki z'Imana, kandi Imana ikurinde mu izina rya Yesu Kristo. Aho waba uherereye hose, ibyaha biraguhiga, abicanyi baraguhiga, indwara ziraguhiga, ubukene buri kuguhiga, amarira ari kuguhiga, ibyorezo biraguhiga, uko bukeye uko bwije ibigeragezo biri kuguhiga, ariko ukuboko kugose i Yerusalemu, ukuboko kugota Abisiraheli, ngo uko imisozi ikikuje Yerusalemu niko uhoraho agota abantu, ngo uhereye none ukageza iteka ryose. Mu izina rya Yesu Kristo, akira uburinzi buva mu ijuru bwakurinda muri uyu mwaka. Ntukarware nk'Abanyegiputa, wiburara wisonza nk'Abanyegiputa, wikambara ubusa nk'Abanyegiputa, wikorwa n'isoni nk'Abanyegiputa, wibagwa nk'Abanyegiputa. Yesu yarabambwe, Yesu yarazutse mu izina rya Yesu. Yesu arashoboye, Yesu ari ku ngoma, Yesu ni Karuhura, ni igiti cy'inganzamarumbo, ni isambu itarumba. Haleluya, haleluya. Kandi aya maboko, iyi Yerusalemu ijuru riri kuvuga, iyi Yerusalemu uhoraho ari kuvuga, ngo Uwiteka uko agota abantu be, ngo niko Uwiteka kugose. Akira rino sezerano mu izina rya Yesu, rishyire mu mutima wawe iburyo, ritware mu kuboko kwawe kw'iburyo mu izina rya Yesu. Ufite isezerano ryo kuzajya hanze, iri jambo uzarikenera. Ufite isezerano ryo kuzahura n'ibibi, cyangwa uri no guhura n'ibibi, cyangwa uri no mu ntambara. Ntabwo nzi impamvu iri jambo rije, ariko uhereye none ukageza iteka ryose, uko Uwiteka agota abantu be. Uko imisozi igose Yerusalemu niko Uwiteka agota abantu, ngo uhereye none ukageza iteka ryose. Uyu munsi wa none mu izina rya Yesu, Imana igukureho ukugotwa uko ariko kose, kandi biravuga ngo amarembo yawe ntazugarirwa. Haleluya. Nawe rero amarembo yawe ntiyugarirwe mu izina rya Yesu Kristo. Tuguhanuriye amahoro, tuguhanuriye gutera imbere no gukira no gukizwa. Reka dusengere ibihugu byacu n'abaperezida bacu n'umugabane wa Afurika. Niba ufite idarapo mu rugo urifateho, niba hari perezida uzi, niba hari igihugu uzi cyangwa wumva cyangwa wemera, ariko dusabire mu izina rya Yesu Kristo, nawe nkusabira umugisha mu munota wo guhezagira. Ndagushimiye Mwami Yesu, uri igiti cy'inganzamarumbo, uri isambu itarumba. Sengeye umuntu wese udukurikiye, kuko unkurikiye wese afite igihugu aherereyemo. Nta uba mu ijuru unkurikiye muri ubu buryo, nta nuba mu kuzimu nkurikiye muri ubu buryo, ahubwo twese ari njye uri kuvuga ndi mu isi n'abanyumva bari mu isi, ariko wowe uduha ubutumwa buvuye mu ijuru. Ndambuye ikiganza gihezagira mu izina rya Yesu Kristo. Uhereye none ubagotesha imbabazi n'imbaraga byawe mu izina rya Yesu Kristo, barindisha ukuboko kwawe kwera kandi gukiranuka. Haleluya. Ndatangaje ishobora byose isumba byose, mu rukundo rwayo no mu mpuhwe no mu mbabazi no mu mbaraga byayo iteka ryose Mwami. Haleluya, haleluya, haleluya. Uha umugisha umugabane wacu, uha umugisha abaperezida bacu, uha umugisha mu izina rya Yesu Kristo indongozi, uyoboye n'uyoborwa abahuze. Ngaho Mwami, hari amasezerano Afurika afite uyasohoze, hari amasezerano ibihugu bifite nasohore. Turagushimiye ku bwami bwawe bwima ingoma kandi itazahanguka iteka ryose. Amen. Ndagushimiye wowe udukurikiye, uhoraho Umwami Imana guha umugisha mu izina ry'Umunyanazareti iteka.